Iriya video yanyibukije ibintu byinshi. Iriya video ya Yampano narayibonye, ahubwo ngira ngo ni iyanjye. Bagufata video. Ubu ahubwo mutegereze, ni iyanjye. Nakundanaga n'umuhungu. Ni umuhungu, uriya ni umuhungu mwakundana? Ehe. Umva, dukundana bimwe birenze. Umuhungu tuza nyine gukora iby'abakuru. Amfata video. Avuga ati: "Chéri wanjye, kandi rero ukuntu tuba tumeze, nzayisiba." Yego. Anayisiba mbireba. Ubwo ukuntu yongeye kuyigarura, nibyo nge byancanze. Umuhungu arayinyereka, arambwira ati: "Dore ndagufite." Twabibonye. Uwo muhungu twakundanye, akamfata video akanayibika, n'ubu ndakeka ko ayifite. Dutandukanye, arambwira ati: "Wapi, ntabwo bikunda." Ati ntabwo mugomba Ntabwo gutandukana. ugomba kugenda, kuko mfite video yawe, isaha ku isaha nagushyira hanze, abantu bakamenya ibyawe. Cyane ko nari n'umuririmbyi muri korali, ntashaka kuvuga izina. Nsenga, ndi umurokore. Nyine nanjye nkareba nkavuga: "Nashyirira video hanze, ndaba nsebye, ndahita ngaragara nabi muri sosiyete." Impitamo nyine kuzajya nkora ibyo ashaka. Kambwira ngo: "Ngwino ndebe," nahita mbyibuka, nkahita niyo nabaga ndi kurya, ndaga mbyihorera. Umunsi umwe rero tugiye kugira uko twigenza, arambwira: "Dufate video, ariko turebe ukuntu tuba tumeze." Mwari mumaze kubikora nka kangahe icyo gihe? Ni ubwa mbere twari tugiye kubikora icyo gihe. Ahubwo ati: "Reka mwifate video." Reka turebe ukuntu abantu iyo bari kubikora baba bameze. Twifashe video, jama nyeretse ko ayisibye. Ntashya agatima gatuje. Urumva nyine nk'umuntu ufite video yawe, uba ugomba gukora icyo ashaka. Cyose. Cyose. Njye naremeraga nkanabeshya mu rugo ko ngiye gusenga, nkajya kumureba. Kugira ngo utagira itasohoka. Kugira ngo video batayisohora. Korari nyivamo gutyo. Batewe yawe yawe, ntazajya kubona nkabona muri groupe bakubise bakavideo. Kabona video bayinazemo. Kabona video bayitayemo. Baza se ubundi, kuki abakobwa bo muri korali, kuki ibyo bintu ari mwe mukunda kwishora muri izo Oye, ngeso? Uzi ukuntu ntabwo navuga ko biba byabaye, kuko ari ibintu biba bisanzwe. Ahubwo hari ukuntu amarangamutima agutwara. Iyo ukunda umuntu cyane, ntekereza ko ntacyo utakora ku bwe. Rero iyo muri mu rukundo, utekereza ko ntabwo ukunda nk'uko umukunda, hari igihe utwarwa n'amarangamutima, ukemera ibyo ashaka byose. Nuko twisanga abaririmbyi twisanze muri videwo z'urukozasoni.